Uretse gato, uretse gato. Gakenye ntago bajya bambara amapantaro. Mwiyambarira mugondo. Ubu sirimo. Ariko iyo nari mu kazi. Yego. Iyo nari mu kazi. Uba wambaye gute? Ipantaro. Okay. Nari mu kazi. Yego. Ntago mbacaka ingegera zinjagata zirwa zindeba ngo amatayi ngamanyashi bibiki. Ndabipfuka nkabihisha. Ah, biri hose. Nakubita nkaho nyanga kubita ko kubita ihuko. Yego. Wiki. Biri wada. Yewe wijya kuri garukiraho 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 Rebecca uri mwiza uri mwiza nujye kuvuga ibindi uri mwiza ahubwo ikibazo nashaka kwibariza ubirimo mugondo irimo mana nyagase mwereke irimo my god ngo yabura wow uyu ni umushumi ufata ingutiya yanjye kugira itagwa yego ariko nyirenza wapfa kubimenya se nta muntu wandarikira cyangwa ngandebe yego ariko ndi mu rugo banambaye sex wambaye Sex. Wambaye. Yeah, you're very know my people out there. Yale mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion Monster Conqueror for real. Riti icha, dipuri icha, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams. The top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, a number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. The top shatter, number one baddest, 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 Mbonyu Mujisha, Rebecca, a.k.a. Let's go. A.k.a. Rebecca. Yeah. Turakwakira kuri ya TV show. Asante sana. Urakoze cyane. Ndishimye biradeze. Umva. Nubwa mbere ibintu bimbaye. Ariko ngo cyakurenze. Byatari. Tugwahaye ikaze kuri ya TV show n'abantu bari hari abarimo kura kuri ya TV show. Basuhuze. Murakoze cyane. Bambayo tina dede. Ehenga bibwire. Amazina yose. Humura feel free. Umva. Isanzure ubu wambonye wageze kuri yago TV show ubu tuvugana wiceye kuri yago TV show wiceye imbere y'ibihumbi 616 ubu tuvugana banyitaga mbonye umugisha Rebecca ndi umumama w'abahungu babiri n'umugabo umwe umva ndishimye utavuze aka yawe aka France w'igakenye murya bazira hari hari tangira byanjye tangira amazina byanjye aka yawe igiye igomba kujyamo bigendane bigendane twagiye okay go tangira amazina yawe niyo mugisha itwa mbonye umugisha Rebecca ndi umumama w'abana babiri aka ndashaka kakazina kawe ukavuge ukivuga mbonye umugisha Rebecca aka bigendane twagiye nitwa mbonye umugisha Rebecca aka France w'igakenye murya bazira okay ubu turi i Kigali turi kumwe na Rebecca kuva igakenye ariko ubuzima bwe abukorera mu mujyi wa Kigali cyangwa se around mu mujyi wa Kigali atunzwe n'igare iri gare mubona nicayeho niryo rituma abona ibyo kurya by'abahungu be babiri ndetse n'umugabo we uyu munsi rero twagira ubuntu ngenda bwita ubuntu kubera ko izina rye ni Mbonye Umugisha twagira ngo tukumenyeshe ko uyu munsi wabonye umugisha urakoze cyane uyu munsi ugiye kugirira umugisha kuri yago TV show uyu munsi natwe tugiye kukugiriraho umugisha ari nayo mpamvu ngiyewe nshaka ko udusangiza inkuru y'ubuzima bwawe ukuntu iri gare waje gufata umwanzuro ukavuga uti ngiye ngomba kunyonga igare ni wowe munyonzi kazi wa mbere ngiye mpuye nawe pe by'umwihariko mu mujyi wa Kigali none ariko ni nanjye wa mbere urenze buriya igare uraryumva sana sana uwadukubita akantu hano niyo mwaba muri babiri mukajyaho hano my god that nukuri ego ko mama rero oya dufite akabuga gato ariko ndashaka kureba ndashaka kureba niba mukunze mwankure hano meza badufasha hagira abantu baza badufasha badukuruho zino meza by the way ahantu turi Izere Us and Media Hub ni hano Sona Tibe bagira service nziza cyane bagira service nziza cyane ewan abantu mwese mwanyonze hakagare rero ibaze ko Rebecca abari tayara isabyikorera Rebecca zenze nkwemeze umuntu yitwa Valence kuri kamera akomeza abereke kabisa utayari ngendi tayari kabisa ngendi tayari ahubwo ibiro byanjye se urumva wowe wait kabanze nitunganye neza ndakubwiye webanza witunganye kabisa okay
umeze neza okay nge ndiho kabisa kwagiye wow yago uramubona Rebecca uramubona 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 Rebecca numugome yago Rebecca numugome Rebecca numugome yago Yago. Yeah. If you can go on. Rebi, go pari kigari ryawe neza, ubundi butwiganire. Agahigo isugacha kabisa. Uyisugire zakawe mu kazi. Wa mbere mu mujyi wa Kigali. Ubu tuvugana. Dufite umunyonzi kazi wa mbere mu mujyi wa Kigali. Yitwa Mbonye Umugisha. Rebecca. Wow. Uno kuna rifunga. Nafarika hehe. Parikaho nta kibazo rwose. Parikaho ngaho ariko ubu ufite igare ryawe. Nago nshaka ko urijya kure. Okay, nta kibazo. Nago nshaka ko urijya kure. Kandi yicara wewe ngo ni mutima wanje. Yego. Reka nange tukicanga kabisa. Eh, kitana nanga twiganirire. Ndagira ngo rero ukibwire mu buryo burambuye. Mbonye Umugisha Rebecca ne nkuko avuze uti ndu mama w'abana babiri b'abahungu n'umugabo umwe ukavuga uti mvuka mu karere ka Gakenye. Ndagira ngo tubwire ubuzima bwawe. Wavutse mu muryango w'abana bangahe wakuriye mu muryango w'abana bangahe wakuriye mu muryango umeze gute ese kuza kwisanga mu mujyi wa Kigali ho wahageze gute ubuzima bw'uyu munsi bumeze gute rero okay urakoze cyane n'abadukurikiye ndabashimiye cyane nawe ndagushimiye na kamama ndamushimiye yego nashimira no wanyoboye kugera hano njyewe nakuze nakuriye mu Gakenye mu rya bazira yego tuvayo turimuka twimukira ikibungo muri Kirehe tuvuye ikibungo twimukira Kigali yego Kigali hano bita mwizindiro kwa na inzira yego umuryango wose papa na mama ndetse n'abana yego papa na mama bari hariya mu Kayumba mu kagari ka Musave murenge wa Bumbogo yego muri Gasabo yego okay noneho ubwo nakoraga imasoro mu nganda mu ruganda rwitwa Strotec mbere yuko tugera mu ruganda mwimutse muvi Gakenye ungana gute wanganaga gute navuye mu Gakenye muri 2007 nibwo mwimutse eh ubwo mu muryango w'abana bangahe abana umunani wowe ukaba wakangahe umwana wa kabiri mu bakobwa bangahe mu bahungu bangahe abahungu bane n'abakobwa bane ariko nyuma nje hari abahungu babiri barapfuye uwankurikiraga ingona yamutwariye mu Kagera ikibungo biba ngombwa ko dite twizira Kigali kubera nyine uburakari no kutiyakira papa na mama baracyariho barayiho wow bari aho ngaho muri Gasabo yego okay ubuzima rero ubuzima bwo mu Gakenye bwari ubuzima bumeze gute mbere yuko tugera ikibungo mbere yuko tuzi Kigali ubuzima bwo mu karere ka Gakenye wakuriyemo ubuzima wabayemo bwari ubuzima bumeze gute ntabwo bwari ubuzima bwiza bwari ubuzima bw'ibijumba kwikorera ibijumba tubijyana mu Gakenye mu isoko bita mu rya Kadigi na Kadweri yego hari umugabo n'umugore mu rya Kadigi ya umugabo yitwa Kadigi umugore yitwa Kadweri ariko Kadigi yarapfuye Kadweri ni uhari ubu ngubu ni isoko riracyahari yego reka dusuze Kadweri turamusuze cyane agira isoko ryiza kuruhukira mu mahoro Kadigi okay twakomeje okay muva Gakenye wakuriye mu buzima bwo gucuruza ibijumba gutwara ibijumba ku isoko ibijumba iwacu nyire twarabihingaga kabyikorera kubijyana mu isoko kwiga bari danje go twaje kubera ko mama yakundaga ubushara cyane n'ubu barabukunda n'umurokore ikundira umusururu umusururu araroze noneho byatumye twimukira ikibungo kubera gukunda reka mama tumusuhuze cyane mama wanjye reka tumama bizi mama ukunda cyane umva wabyaye umukobwa wabyaye umugore w'imfura cyane reka tugushimire nyiramajyambere turagushimiye cyane komeza tubwire kubera gukunda umusururu mwimukira ikibungo muri Gakenye mu gikibungo kubera umusuru oya uratubeshya ni ukuri kw'Imana mubeshya uratubeshya oya nabwe mu kare ka Gakenye twajyanye na murumuna wa mama mwimukiri ikibungo kubera ubushera kubera umusururu ayinkada kuko mu Gakenye nawe ubayo habaye ibijumba ni dodo gusa ubwo se papa we akunda iki cyo kunywa papa wacu kuva kera ari umusirimu yabaga Kigali yakoreraga Kigali kibagabaga wow Wow. Muba mwimukiye ikibungo. Ikibungo. Ubuzima bw'ikibungo. Kuva tuva ikibungo, tujya kuva tuva mu Gakenye tujya ikibungo papa we yakoreraga Kigali.
noneho tujyana na mama ariko nyine papa yatahaga buri ku muganda yego noneho twari dufite isambu ikora ku Kagera yego noneho ndi kumwe na musa uwo munsi twari turi kumwe na musaza wanjye wankurikiraga witwaga Byukusengeye Ezekieli kagamaze abana biwacu bose amazina nayo muri bibiliya yego nuko twe turi mu murima kuko ikibungo dukunda gutekera mu mutwa kunda gutekera mu murima kuko nza abantu baho bose bakunda gutekera mu murima bakagenda mu tuno bagataha ni mugoroba kwe tumaze kurya bibaye nka sasa abwira mama ko twe twarataze voka mu murima atubwira ngo ajya kutwarurira aratuzanira ko niwe ukunda kuzanura kana dutarira anya atubwira ngo reka twebwe turi kuruhuka ko kundi wihengeka mu munsi y'ipapayi cyangwa se y'insina yego aratubwira ngo agiye koga ngo araje asanga y'abandi bana mu Kagera yego arangije agezeyo kuko wewe yasanze bo batangiye koga bamaze akanya bari koga ajyamo nyuma agiyemo nyuma bo bakuka mbere yego bakutse mbere waravuga ngo kubera ko we yaje atinze reka ajyemo akora agasezero igihe ari gukora agasezero ngo nawe simufatiramo musaza wawe musaza wanjye wankurikiraga ndaga Byukusengeye Ezekieli pole sana muza kuva rero ikibungo muza kuba ikigali pole sana kuno byagenze ngo bahise abana bose baza barabitubwira kwiyakira biratunanira ubwo duta dutaha nibyo twe turi guhinga byose turabireka icyo gihe nta nubwo wari uzi ntago bira bintu byo kuba wagenda ukarega kubashinzwe ibinyabuzima ntago byari bya inyamaswa zo muri parike ntago byari byakaje kuko icyo gihe n'imvubu baraziteganga twaraziryaga ntabwo bari bakaje kuzibungabunga cyane ubwo twabonye nta kintu cyo gukora turataha tugeze mu rugo nandwa twamushyinguye n'umubiri we ntabwo twawubonye ubwo twahise tuzamuka turataha haciye iminsi papa we yakundaga kuba ari i Kigali ayisubirira i Kigali ngo mama kwiyakira biramunanira twese biratunanira mama ahita avuga ati tugomba kwisubirira natwe tugomba ahise akambana papa nanjye narigaga ngeze mu wa kabiri segonderi ndi ngiye kwimukira mu wa gatatu mpita mvamo niwo ngo wagarukiye mu wa gatatu mu wa gatatu nahize ibihembwe bibiri gusa wagarukiye mu wa gatatu segonderi ntabwo wakoze icya leta ntabwo nakoze toronkome ubwo twahise tuza i Kigali tuhasanga papa nabanje kuzana nyakarumuna kanjye bita Dorokasi dusanga papa i Kigali tugeze i Remera turayoba kubera twaburanye kuri telefone zatuzimiyeho bigeze ninjoro hari umuntu wantije hano neza hano muri feruje hepfo yaho urabona uri kwambuka feruje usa nk'ujya Kabeza nzi umuntu ninginza ntiza batiri kira muri telefone niba nimero ya papa ndamuhamagara byabigeze nka saa mbiri z'ijoro niyo mfite ubwo amasaka amuzaniye ngo tuzize ubushera niyo mfite amasaka menshi y'amamera nyazanye yambwiye ati ngwino ucuruze ubushera ahantu nkora yubakaga ahantu bita Mukabarezi yego ugeze mu izindiro umanuka hasi werekera Mukabarezi abantu batuye Kimironko ku gace barakazi yego urabona ugeze mu izindiro umanuka ku cy'icumi ukamanuka hepfo agasentere bita Mukabarezi ni agasentere yego none se haba barezi ntabwo mbizi niko twasanze hitwa mwasanze hitwa Mukabarezi abantu muri Mukabarezi turabasuhuje cyane komeze kugira ibihe byiza hariyo n'umupapa waducumbikiye twabagayo ubwo uzajya ucuruze ubushera hano nkorera urakoze cyane yego mbwira rero icyo gihe byagenze gute yamamera wari ufite mamera twaye naramuhamagaye yaje kudufata nka saa tatu z'ijoro aratujyana murumuna wanjye tugera mu rugo aratwakira maze kutwakira hakeye kabiri ahita njyana aho ahantu yubakaga ntangira kuhacururiza ubushera ahagana hepfo hari ikirombe babumbamo amatafari
hepfo yo mu kabarezi mu gishanga yego hari kirombe babumbamo amatafari we yarubukaga kuko abantu babantu bahabumba nabo mu gakenye gusa na bugingo nu n'abantu bo mu gakenye bazi kubumba wow abudashoboye guhinga ajya kugenda akajya gukorera amafaranga bakabumba noneho yaragiye abansabira isoko cuza ubushera biragenda ishuri mitana naryanga yego gusa ndanabyicuza kuba ntarongeye kusubiramo ariko nanone nago mbyicuza cyane kuba nyihumeka yego nuko ubushera narabucuze biragenda ubimaze igihe kingana iki rero aho cyuruje guhera 2012 kugeza 2014 2014 hafi na 15 wakuyemo amafaranga byaragendaga byaragenda kuko amafaranga nakuyemo yatumye duhita twimura mama n'umuryango mubakura he bava ikibungo kubera ko n'agahinda barasigayemo nabo bahise badusanga I Kigali badusanze Kigali tubaho ubu noneho nangiye kumenya impamvu mwimutse muvi gakenye mukajya ikibungo kubera umusururu nangiye kugenda mbyemera niba koko muvuga ngo gucuruza ubushera hano mu mujyi wa Kigali byatumye dufasha mama kumukura ikibungo turamuzana hano I Kigali nangiye kubyumva 2014 uhagaritse gucuruza umusururu ntabwo nabuhaga ntabwo nabuhagaritse bwarakomeje ndabucuruza ahubwo naburetse tuvuye twimutse karitsiye ahantu twari turi aho ngaho mu kabarezi papa yabonye akazi ahantu bita ikayumba aho ngaho mu kagari ka Musave murenge wa Bumbogo muri Gasabo n'ubu Bumbogo Gasabo Bumbogo Musave Kayumba yego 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 yahabonye akazi ahita habona n'inzu nini turahimukira ko twe tumaze kuba umuryango munini kandi njye na papa mbere na murumuna wanjye twabaga mu kazu gatoya twese tuhimukira Kayumba twarahabaye turahaba ko gucuruza nahise mbireka tumaze gusubira aho ngaho ubwo byari bimaze kuba 2015 yego 2015 nubwo nabyaye umuhungu wanjye wa mbere bitwa Mugiraneza Pacifique wow ni nabwo wahuye n'umugabo wawe yego yego maze kumubyara nasubiye mu rugo ho gatoya ubuzima bubaye nk'ubwanze nuko nyuma y'ubuzima umwana wanjye afite amezi ane ese mbona nibwo nabonye akazi mu ruganda bita Gastrotech Building Solution yego ntabwo ubu ngubu bagikora ari uruganda rw'abadage ndakeka n'ubu no muri Uganda bahakorera ubwo nagiye ndakora bamembaga 80 2015 ubwo byatumye umwana wanjye abaho ni wacu mbagurira ikibanza ntabwo cyari kinini cyane nafashe avance siri sereri ngurira iwacu kibanza yego nabo bahita bagurisha aho twari dufite mu ntara barubakana n'ubugingo n'ubu niho batuye noneho rero ariko murumva uyu muntu tudakwiye kumushimira muri mu murumva urugendo rwa Mbonye Umugisha Rebecca ukuntu ruryoshye kandi rurimo amasomo yavuye ahantu hagoye kandi byose yagiye abigira mu ruhare mu byibuke mwumve neza yagiye abigira mu ruhare uyu munsi kuba anyonga igare ari umumama nabyubashye nabyubashye cyane ku buryo nshaka ko tumwigiraho amasomo kandi turamwigira amasomo y'ubuzima akomeye dukomeze he ubu byaye umwana wa mbere ubuzima burakomeje yego ubu ni make uburubatse ubaye umugore w'umugabo yego ariko ugenda mfite uwo mwana nago ubuzima bwabamawe nk'ubwanga nsubira mu rugo umwana wanjye namure uwo mukuru namurereye mu rugo nko ubwo naramureze 2080 muri 2015 y'amafaranga menshi yageze 2016 baranyongeza banyikira ku 100,000 aho muri urwo ruganda yego wakoraga mu iki cyo gihe nabarizwaga haba hari hariho production team na construction team wewe wari uri hehe nge nabarizwaga muri production team wakoraga iki rero twakoreraga ku mashini turari hari mashini yarandinga nga strobeboard zubaka amazu ubwo strobeboard ku bantu batazizi niki urabona straw ni byatsi ari byatsi by'udushi bimeze nk'udushinge bimeze nk'imiheha yego ni byatsi bimeze nk'imiheha imashini yawe ponda pondaga ndumva hano hari amazu menshi twagiye twubaka karama nitwe twayubatse karama ya Norvege wow na handi henshi cyane hano mu mujyi wa Kigali no muri convention harahari mwubatseyo harimo ama strobeboard noneho birakomeje yego
hari imashini nyine irabikanda kanda biba byumye nabonye hari indirimbo yuriya mukobwa witwa mbari hari stari Ayrasta yego yaririmbye indirimbo ari mu byatsi niho nabibonye nibyo neza ibyo byatsi byitwa Strawbody. Okay, okay. Ubuzima burakomeje. Ubuzima bwarakomeje buranaryoha bunagenda neza essence bira ku mugabo wanje. Iwacu bambonye nyine bamaze kubona aho kubana ese nshaka neza noneho mfite n'amafaranga atari menshi ariko nkemurira ubuzima ubuzima busanzwe ni narakoraga nkishyura avance 3 salaire badukataga 18% ku ijana wow iyo badukataga yandi nta kibazo nta kimuzaga ibibazo byo mu buzima busanzwe ese nshaka uruganda rwahagaze muri 2020 2020 usubira ku mugabo wowe ni mwabyaranye umwana wa mbere yego cyangwa washatse undi oya wa wundi yego hanyuma ndagira ngo tugerere neza aho waje kujya ku igare noneho bavuga ngo igihe kirageze ngiye gukora na kano kazi wibuka harakazo herimo gucuruza umusururu kugira gute mu ruganda kugira gute ariko noneho ubu ngubu tugerere aho waje noneho kwisanga urimo gukora ubunyonzi okay uruganda rwarahagaze maze guhagarara naranashatse ubwo twakoraga njyewe twese twinahise umugabo wanjye twese twimukira ku kirenge ku ivi ku kibuga ni hehe ni muri muyumba muri muyumba mu kagari ka bujyujyu ubwo se umurenge ni umurenge ni muyumba nyine murenge ni muyumba karere agace kahazwi nakahe nyine ku buryo ku ivi ku kire uva ku kirenge ukazamukagera ku ivi ndimo ndavuga agace kahazwi urugero ukuntu bavuga wenda akagari se ubwo bavuga ngo gikondo yego ibyo ndi kukubwira nubundi niko hitwa niko hitwa ndivuga ni muri za kabuga ni muri za ki ni kuvuga ngo ni kumuyumba eh ni kumuyumba ni kumuyumba ni muri muyumba yego yego kagari kabo ni kuvuga ngo akarere rwa magana akarere ni rwa magana murenge wa muyumba murenge wa muyumbu akagari ka bujuju bujuju umudugudu wa gatare umudugudu wa gatare kuri uwo mudugudu wa gatare rero isantere yaho yitwa kwivi kwivi hepfo yaho ni ku kirenge ruguru yaho ni ku kibuga abantu bahatuye ibyo bintu barabizi muze kujya muri comment mutubwire ngo hamwe ni kwivi ku kirenge kwivi ku kibuga ku kibuga ku kibuga ubwo ni mu gituza nuko hanyuma murahimukiye ubuzima rero bwo kugira nahimukiye n'umugabo n'umugabo nuko ngo nawe twarakoranaga muri rwa Rwanda twakoraga wow ubuzima bwarahagaze bita dusubirayo ngo asigaranye n'umuntu buri umuntu w'umugabo na gabo ukuntu yaranje kwa hitu mfite amahirwe nyine yari afite aho ahacu ho kuba yego asigara arashaka nyine mu buzima busanzwe bidufasha mu buzima busanzwe yego ngiye maze iminsi mba mu rugo mba nkajya mbona nago byava mu bura gusaba ikintu cyose bwira umugabo ngo mikini iki mbona nago byaba ari sawa yego kubera ko nsanzwe nzigare ya mwihanganiraho gatoya hari akantu nari nsimbutse nikorera mu ruganda ntaragenda nabonaga nasagura udufaranga nkajya gushaka perime yego nkorera ibyangombwa byose bisaba kugira ngo nkore provisoire provisoire ndayibona maze kuyibona mbona nshaka perime kubera ko uruganda twakoreragamo twakoreshaga forklift akamashini bita forklift yego konera nagakundaga cyane n'ubu cyane ndagakunda nese njya gushaka kategori yako mu gihe nyifite akazi arayishatse ndayifite F wow nyabuneka ino nkuru iyi nkuru y'umuntu witwa Rebecca irimo amasomo akomeye cyane Rebecca ubu tuvugana afite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga driving license amazina mbonye umugisha Rebecca yavutse singombwa hakuzi kuri n'umwana Rebecca uzi kukiri mutoya imagine umuntu wavutse 95 akaba arimo gukora bino bintu kano kazi kose yavuze yakoze n'uyu munsi akaba ari umunyonzi kazi utunzwe cyangwa ubeshejwe no gukora kano kazi abenshi baba bapinga abenshi baba bavuga ngo kano kazi ngo ntagara akabagore ngo nakabagabo ukano kazi ngo nagongo no yego yagoreka ngo byeye ngo congratulations yayihawe
izina ryaje zizarangira iyi ndubanga izarangiye 2031 mpa inka da ukudekarara uragenda ukadekarara akuziko akuziko udasanzwe Rebecca uziko udasanzwe yatangiwe i Kigali urakoze cyane urakoze cyane kabisa twongeye tukubwire ngo congratulations abantu wese mukuri icyo kino kiganiro muzi gahunda yacu ya ghetto youth uyu numu ghetto youth mukuru yitwa Rebecca hagarariye abandi banyonzi kazi bose bo mu Rwanda kabisa nimvuga ngo ghetto youth mureta muvuga ngo aha eh Rebecca na uradufasha nitu nimvuga ngo ghetto youth ureta vatu aha ghetto youth aha ghetto youth aha ghetto youth aha yama urugendo rurakomeje okay abonye mbi wanje bona umugabo nawe yagiye ndashaka ibitubeshaho gake gake ndavuga ndacyafite imbaraga zo gukora n'abana banjye bose ni bakuru umwe afite imyaka 9 undi afite 5 yego ndavuga nago nakomeza kuguma mu rugo ngumeze gusaba umugabo ndashaka iki ndashaka iki uhita wibuka ko uzigare eh mtanibuka ko nzigare ko nari kibungo n'iryo twagendagaho kwahira ibintu byose kwahirira inka ibintu byose gusarura yego na umukobwa w'ikibungo utazigare ni naho naryigisha iba mu maraso reka tubasuze mwese batubwiye ko muzamaga kiretse umujangwe riri usarize na umukobwa w'ikibungo utazi gutwara igare Ureko usibye no kumenya igare nyo kuva kera mu buzima bwanje nakundaga imirimo y'abahungu. Mhm. Oh. Akazi akana ni abakobwa. Yego. Ngiye ndi yaminiye. Wow. Na bugingo n'ubu. Wow. Wow. Yego. Wow. Noneho ubwo na nabonye gusaba buri kimwe no nta kazi gafatika dufite abane kugenda nsaba umuntu buri kimwe ntabwo ari byiza. Yego. Deka Fatigare ryanje ndugura 100,000. Iguze 120,000 barayankopa. Wow. Nkora nyishyura. Wow. Narayamwishyura arangira ndakora ngageza kuwa gatanu muri weekend nkarirobesha. Wow. Haba hari abandi bana badafite amagare. Nyine yo batayafite. Irobeshe baguha ngangahe? Bari cyatanu ku munsi. Cyatanu. Kurobesha. Ako saa 12 yubu n'ubu ngubanza narirazi na. Nago ndabitahana nago kugeza saa 12 nago babyemeye kuba abanyonzi bakiri mu muhanda. Bakiri mu muhanda. Babwije amano bagateza impanuka. Yego. Ndarirazi naha nzaza kuri fatesha. Nzaza kuri fatesha. Ehe. Hayime iringiri none ufite ni ryawe? Ni ryanjye wa peke. Iri niga e. Ngo ni ryawe? Ryanjye wa peke. Hanyuma nkiyo abantu uri mu muhanda urimo gutwara abagenzi bakabona uri umudamu tubwire ingaruka nziza zo kubura umunyonzi kazi unatubwire ingaruka mbi kuri uvuga uti ibi ngibi bijya bimbangamira ibibazo uhura nabyo mu muhanda kuba waragiye muri kano kazi uri umudamu uri umugore tubwire ibibi uhura nabyo hanyuma tuze gusoreza ku byiza dore ikibi cya mbere hari gihura n'umujama agashaka kwanga kukwishyura azingura umugore ashaka kuvuga ngo nago yakwishyura Numvise ahubwo mugani wabo ngo nimba ari ibimonyo n'amagweja bagashaka kubikuza naho ngo abikore ko kugira ngo nawe kwishyure agasanga nawe uri gweja akazi umva umuja umwe yarabinkoze azi ngo nago ndi bumwishyuze waramutwaye naho fasha mu majigo da aba yamereza nge umva na kintu twavuga no kwifaranga ryanjye kuko igare ririsaba igihaha uretse sibye n'igihaha giye kuva kera ndakuze nkunda sport yego koraga sport Wow. Ubwo ibintu by'igihaha ntacyo bawe bibwiye. Imbaraga se igare kuri se imbaraga. Imbaraga z'amaguru hari imbaraga z'amaguru. Banza ngende umugabo banza ntari n'umugabo ariko umugabo wange arabizi ko ndi umugore. Na wundi muntu uzi ko ndi umugore si ibyo umugabo wa. Agarebe. Kuko nge niyo nge. Rebe nawe ducanze makano. Ngo nta wundi muntu n'umwe uzi kuri umugore uretse umugabo wange. Umugabo wange. Abandi baba kubona nk'umugabo. Banibaza nimba niki niki bigira bataragira. Kwigaraba ikintu bita gusogera iyo ugeze ahantu hazamuka. Urabizi? Yego, kuna nabi cyane. Wow. Wow. Ndasoringa ariko nyine imbaraga za kigore nago zijya zibura. Nago zibura. Eh aho ngereje naniwe ko ngeneye kubyara abandi bana. Yego.
none ntago najya kuvuga ngo gifite imbaraga z'abagabo ijana ku ijana iyo ngeze ahantu numva ndushye mugenzi mukuraho yego nanjye nkavaho ariko ubwo ngerageza uko ngerageza kose mva ngerageza uko nshoboye kose yeah wari ukirimo kutubwira ibintu bibi bikubaho kuhamburwa kuba watwara umusore cyangwa umugabo akava hari wari wava ku igara kiruka se ntago komana ariruka da iyo birutse bigenzutse iyo twaye umuntu wamugeza wagiye ikibazo nuko ushaka kumwirukaho ukagera hariya ntumufate n'igaruka ugasanga bararitwaye ngewe akenshi banyishyura mbere utanyishyura mbere ukagenda ugatega abantu ubu nawe wafatiye imyanzuro nibanzu yame arabanza akayaguha ubundi ukabona imbere cyane cyakoze hanyuma ibindi bibazo uhura nabyo bitari ukwibwa kuba umuntu wamutwara ibindi bibazo baranseka baraguseka abagabo abagore bose baranseka ariko njyewe mvura nkunda guseka ukunda nkunda guseka kubera icyo ukunda gusekwa ntago mbizi iyo abantu bagusetse biragushimisha mba numva nyine tu numva nkomeye iyo abantu bagusetse wow Wow. Nubu ahantu nanyuze muri kaburimbo umutari wanyitegerezaga abagabo bakandeba nkavuga ni abankunze akavuga ati yo mbega umugore nanjye cyangwa umugore umeze gutyo abandi bakavuga ati mbega ikintu akuvuga wowe nduvuga ngo mbega ikintu ngera comment niyo nkunze akagenda kukunze cyane rebera kukunze cyane kabisa iyo bagusetse wowe biragukomeza wow umugabo wawe rero ujya kwinjira muri kano kazi k'ubunyonzi byaramubangamiye byagenze kugira ngo akomeze akwemerere abone kuko kubikora ukomeze unabikore n'iki nyine nagiraga bataragira nkagira nyine ahagahita ambwira ngaho genda wagiraga bataragira nyine namwinjigaga mwana wowe mihangane kuba banseka ubundi ko ndumugore wawe niyo byagaragara kuba abandi babona ntari umugore ubundi hari ubwo abandi bakeneye kumenya ko ndi umugore yego wowe niba uzi ko ibi byangombwa by'umugore byujuje amahamwe nta kibazo ubwo nyine nanjye iyo ngeze ku mwanya w'umugore yego umeke ngashobora kubona ku menya neza ko ndi umugore wuzuye ijana ku ijana kugira ngo ningere muri gahunda zanjye atazambangamira ngo dore ngo bituma utaba umugore ngo ibiki n'ibiki ngaho ngo usigaye unyonga igare ngo warakomeye ngo wazanye amapinya wajya ngo ariyo bwaba gato n'ipikipiki nkayitwara ariko ntarakare shareba imana iguhe umugisha imana ikwagurire imbibi imana ikwagurire imifuka yawe amafaranga aza ari menshi ngiye ngusaba uyu mugisha ku mana ngusaba nkakora kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu ntago nsaba ngo mumpe iki nyuma rero atangiye kubona bya bintu yangaga bitangiye kwinjiza yakubwiye ngo iki atangiye kubona uzanye amafaranga umuntu biterwa n'uko wamuganirije amafaranga yanjye ntago ajya yambaza nagajya kubaza ariko arabizi ko avamo amafaranga ndayakoresha nkitunga ntabwo nkitunga nyine hari utubazo umugore agira yego utinya na kuba wabwira umuntu ngo mfite ikibazo kinini ngo mpa amafaranga hari igihe umugore mugenzi wawe agira icyabyara cyangwa se akora nimba ari aniveriseri gera ngo njye nzikora njyewe n'igihe navukiye ndakizi ariko kubera gukurira mu bintu bibabaye gusa bikakaye ntabwo wigeze ugira uwo mwanya wo gukorerwa aniveriseri njya mbijyamo cyakora abana bo ndabafatira ariko nabwo mu rugo bisanzwe ariko imana izahindura ubuzima imana irimo irahindura ubuzima uko byamera kose uyu munsi shakubana rwose umva none si urebye ahantu wari uri imbere naho ugeze ubu ubona ari kimwe ntabwo ari kimwe ubu tuvugana wicaye kuri cano nakuhagaze uhagaze ukaba unicaye ku igare ryawe ariko turi kuri cano yitwa yago tivi sho ikwishyaho n'ibihumbi magana atandatu cumi na ntihari buburemo abantu bari buze kukugirira neza rero ibyo byo ugomba kubimenya urakoze cyane ikindi kintu rwose mbwira abantu hari abantu banseka ngo kubera iki mba nambaye ipantaro ngo njye nambara ngo kuki nambara ipantaro unyonga wambaye ijipo buri gihe kubera iki rero utajya wambara ipantaro
Jena narata mabuno mu muhanda nako bikunda. Eh. Bituma aba nyine yo ndi kumwe n'abatipe kunwo kugazi. Mm. Ah, atangira kundi batangira kureba mu yindi sura. Ah. Urenje namba inguti yankashiramo mugondo mu imbere. Mhm. Ubundi nyine nkagatumika tu. Eh. Kwa nubundi twebwe nako mu gakenye bambarama nako bambarama mpana. Ariko ndagatumika. Uretse gato. Gakenye nako bajya bambara amapantaro. Kuyambarira mu gondo. Ubu sirimo. Ariko iyo nari mu kazi. Yego. Iyo nari mu kazi. Uba wambaye gute? Ipantaro. Okay. Nari mu kazi. Yego. Ntago mbacaka ingegera zinjagata zirwa zindeba ngongaga matayi ngamanyashi ibiki. Ndabipfuka nkabihisha. Ah, biri hose. Nakubita ngaho nyanga kubita ho kubita ihuko. Ego. Ngwiki. Very wada. Ah, ngwiki. Ah, umbasha. Ndarize. Nangumi yigaya. Ubu mugondi irimo. Yani France bigakenye, ndeje bizuna sindi mwiza pe. Oya, uri mwiza, uri mwiza wewe wewe wijya kuri. Garukiraho. Garukiraho. Yewe ubwa. Garukiraho Rebecca, uri mwiza. Uri mwiza, nuje kuvuga ibindi, uri mwiza. Ahubwo ikibazo nashaka kwibariza. Ubirimo mugondo? Irimo. Mana nyagase mwereke. Irimo. Oh my god. Ngo yabura. Wow. Uyu numushumi ufata ingutiya yanjye kugira itagwa. Yego. Ariko nyirenza wapfa kubimenya se nta muntu wandarikira cyangwa ngandebe. Yego. Mhm. Ariko ndi mu rugo. Banambaye sex. Wambaye? Sex. Wambaye? Wambaye? Yakari yagakobwa. Wambaye sex cyangwa wambaye sex? Wambaye. Sex. Wambaye? Mbanambaye. Biri nyine biri sex. Biri sex. Mm. Okay. Aya ntabwo mbanambaye sex utabifindura handi hano. Mbanambaye imyenda iri sex. Eh? Tanda urizo se kandi. Iki kiganiro nakeje ize bitaraba kabisa. Uzimambo se yako. Umba Rebecca. Iyi ni part 1. Sibyo? Y'ubuzima bwawe mu muhanda. Sibyo? Tuzagusanga kuri tele. Igice cya kabiri cy'ubuzima tuzagusanga kuri tele nibibana ngombwa tuzaze kumuyumbu mu rugo. Sibyo? Sibyo? Ubwo tuze turebe abana bawe usure n'umugabo niba ngombwa nawe tuganirize. Sibyo? Kuko inkuru yawe irimo amasomo kandi nzi neza ko abanyarwanda barimo kora kino kiganiro bari buze kugira amasomo bigira muri iki kiganiro. Kubona umugore w'abana babiri b'abahungu ari ku igari, ari fiel, ari proud. Avuga ngo ngiyewe nyunga igare kandi si ndobanura mu bontwara simvuga ngo ntwara abagore gusa cyangwa abakobwa ngo nabagabo ndabatwara ukadusangiza inkuru yawe ukavuga ko bigutunze bikubeshejeho ukavuga ko uyu munsi bimwe mu byinjira mu rugo harimo nibyo rino gare ryinjiza eh nibyo agaciro cyane tunagushimira cyane kuba uri mu bagore bakeya reka mvuge gutyo bakeya barimo gukora kano kazi kavunanye gutya ariko bakagakora bari proud yako ukavuga uti ngiye iyo bansetse birankomeza ntabwo binci intege ehe kugeza amagingo twinjiye mutuntu n'utundi na gace gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umutumirwa wacu iri gare urimaranye imyaka ingahe oya ni maranye umwaka umwe hari byo rugiye kuvuga ariko mukanye uvuga ngo uretse kuba ngo wambaye gutya ngo naguhora wambaye gutya ukavuga ko kandi ukata nka icyo nange kukubwira yego bura mu buzima busanzwe kwandu umugore w'umugabo nako nahora muri ibi bigutiye yanyanga akajya kwirebera aha abandi iyo ngeze mu rugo iyi ni imyenda y'akazi ngeze mu rugo nyikuramo nkambara neza nisiga karabero nako nkunda make up ngiye nisiga gafondeti agafondeti nkasokoza ambara bakabutura kagera hano n'agapira biringaniye n'udukwete twiza tutari twiza cyane ariko two mu rugo yego kuri mugabo wanjye nyine asanga akavuga ati ave wanjye wow cheri wiri gute wow ako muri babura Rebecca tarimo kutwinjiza amasomora abana b'abakobwa hano muri abagore mutazi kwita ku bagabo ntabwo mwumva ko Rebecca arimo kuduha n'amasomora imyororokere abagore nyine abagore benshi baranse kango wambaye ngo ikabutura ngo uri umuntu w'umugore ngo hagiye kenyera ibitenge nyangwa nyangwa ngo ukenye nta n'ibitenge ngira nge si bityo yamaye twashakanye icyo umugabo yaguhaye nta n'uwajya kungura ngo uri ibitenge
Aje ndakangurira ibisarubete by'ibijurugutu nibyo namba. Ariko bya fresh nyine. Ibijurugutu urabizi? Ibijurugutu se bemeze. Injurugutu ntago zizi. Aya gura umuntu ahamono. Injurugutu. Injurugutu. Injurugutu iyo mvugo ndayizi ariko ntago nzi ngo. Imyenda y'injurugutu uriya mukobwa arayizi. Injurugutu zibaze. Akenda keza nyine wambara nyine rwaje ugenda nyine. Ah, niyo njurugutu. Ah, ay, nga rero. Okay. Akenda. Ee, bigaje kuvuga Kigali mu mbaga. Turasoje rero. Ni iki wasaba abanyarwanda barimo kureba kino kiganiro? Kuko nimero yawe turaza kuyishyira ku kiganiro abantu bifuza kugira ikintu bakora contribution, abifuza kuvuga ati reka Kigali ryawe twongereho utundi tukoresho ribe rishya, urabyumva? Bavuga ati reka tugushyigikire, wenda tube twana kugura n'igare rya kabiri, ugire iryo ukoresha wari kugire n'iryo ushyira ku muhanda. Wow, ndi nahaga ikiraka kwa gatandatu. Nahita muha. Yego, urumva. So, niyo mpamvu ushaka ko abantu bakuriye ngo TV show, ndashaka ko bakugiriraho umugisha. Gutanga n'umugisha, gutanga n'umugisha. Ntukiganyire kuvuga ngo ngiye gutanga. Ngo ngiye guha Rebecca ngo 10,000 cyangwa 5,000. No, gutanga n'umugisha. Ndagiye ngo mbamenyeshe ko abantu batanga ku isi ntabwo ari bo ba billionaire, nta nubwo ari bo ba millionaire. Abantu batanga ku isi ni abantu bafite umutima utanga. Ntabwo abantu batanga ari abakire. Oya. Ntabwo abantu batanga ari uko ari abakire. Hatanga abantu bafite umutima wo gutanga. Hanyuma Rebecca, nimero yawe 0 7 5 4 6 9 6 9 0 0 Mbonye umugisha Rebecca. Mbonye umugisha Rebecca. Niyo mazina ushobora kumushyiraho 1,500,000 angahe. Ni umugisha urimo gukorera. Kubera ko uyu mumama njyewe yanyandikiye kuri Instagram Ewana. Ariko ngira ngo yarazi ko bitari bukunde. Ariko tubwira ubundi unyandikira, wakuyeho imbaraga. Tubwira ubundi unyandikira, wari uzi ko bizahita bikunda, wabyiyumvisemo gute? Kuki ubundi wanyandikiye kwanza? Dushorezaho. Kuki wanyandikiye? Yego, reka nkubwire impamvu nakwandikiye. Ni ukuri kw'Imana pe. Hari abandi benshi nanditse. Baranyihorera. Oh. Namuhamagara akakwihorera. Nawe rero narakwandikiye, nari nzi pe, nari mbizi ko utari bunsubize. Umunsi unsubiza ntabwo nigeze ndyama ngo nsinzire. Naraye nsakuza, ndaranicaye, mugabo atangiye akambaza se byakugendekeye bite? Ntabwo nandikiye yago yanshubije, nubwo mbere nari kimuze utarakansubiza, ntibajya basubiza. Aho kujya kubona ageze ari mu kiganiro akavuga ngo ariko burigwa wandikira ngo umusitari ngo umuhamagara ngo inshuro 20 ku munsi ngo mbese ngo aragufasha ngo ni uwe iwanyu. Ubwo rero nakwandikiye mbonye unsubije, ndavuga se nibyo cyangwa si byo? Byarandenze. Nabifashe nk'inzozi. Hanyuma uyu munsi rero turi kumwe twahuye, warabyizeraga se ko ari njye ubundi ko ari abantu bajya basubiza ariko atari nabo? Warabyizeraga? Ntabwo nabyizeraga, ariko kubera ko nanjye ndi Kamugi nacanye ku maso, navuze ni ahantu ngiye kagare kanjye ndakagumaho, nshobora kugenda ngasanga ni umutubuzi kuko namubwiye ko ndi umunyonzi, ugasanga n'akagare kanjye arakajyana. Niyo tageti nari mfite, avuga ngo ndaza. Finally wambonye. Hanyuma wasanze ndi umutubuzi. Bwira abanyarwanda, bwira abantu bari Imana ya gasani sinijum. Hanyuma nk'uko izina ryawe ari Mbonye umugisha, nakubwiye ngo uboneye umugisha kuri Yago TV show, ariko kandi natwe tugiye kugira umugisha. Video maze gupostinga tukiri mu kiganiro imaze iminota 42 ibaye posted kuri Instagram, imaze kugira comment 125. Hanyuma abantu bamaze kuyireba bahwanye n'ibihumbi 21. Urumva atari benshi? Ni ukuvuga ngo abantu byibuze 125 bamaze kohereza ubutumwa kuri iyo video yawe. Ni video nashyize kuri Instagram. Instagram yanjye ni yagopondat. It's yago_pon_dat. Hanyuma ni video ya Mbonye umugisha Rebecca, hariho na nimero ye ku muntu wifuza kugira ikintu amukorera. No kuri mugira icyo mukora, mugira icyo mukora, abagirireho umugisha. Urumva rero hano hantu hari umugisha Rebecca, ahantu hari umugisha. Mama yanyu se neza. Mama yakwise neza kabisa, yakwise neza. Hanyuma dusoze kuko iki ni igice cya mbere cy'ubuzima bwawe ndetse n'akazi ukora. Kubera ko twebwe kuri Yago TV show dukwirakwiza urukundo,
dukwirakwiza urukundo niyo gahunda dufite n'abantu mwese bishaka kutwiyungaho abantu mwese mwifuza kutujya inyuma mumenye ko twebwe idini ryacu urusengero rwacu rwitwa urukundo rwitwa love hanyuma bigatambuka kuri Yago TV show dufite membership ku bantu bifuza kubana natwe gushyigikira Yago TV show mwajya muri community cyangwa se mukajya kuri buri kiganiro dusohora kiba kiriho description yerekana yerekana premium cyangwa se premium membership zacu dufite big energy tukanagira na tubatsemo so uyu munsi turi kumwe na Mbonye Umugisha Rebecca kuri Yago TV show no naho suzi gutwatwarira yego mam ndahaze nuko ngiye kwicara nyuma rero dusoza gira ikintu bisabira abanyarwanda barimo kora kino kiganiro hanyuma tugushimire tuzasubire mu gice cya kabiri cy'ubuzima bwawe reba muri kamera kugira ngo ubabwire icyo bifuzaho hanyuma unabasezere murakoze ndabashimiye cyane mwakoze kunkunda mwakoze kunyereka ko munkunze anye ndabakunze cyane ndabashimana mu kigikire nyene irindi gare mwagira amagara abiri mwagira iryanje mwagira niryo mu mwana najyaga muhikira cyo kwa gatandatu akagira iryanje ankagira iryanje Rebecca wavuze ubareba hano we barebe barebe hano babiri ndabakunda cyane nishimiye ko hangeze hano umva mani waho umugisha abantu ndi kumva message zigenda zisona do ewa bana batangira no kugutama cyaca mu gacu ewa we nakoze cyane mwa awakunda cyane